Dutangiranye umugabo haku wakomeretse. Hehe. Mugabo bari kumubwira akanguka. Tangiranye umugabo hakuno yakubiswe ndetse ameze nk'aho ari kwa muganga. I cut the power. Ati nakase imbaraga, We've got about ibintu bijyanye n'umuriro. 10 seconds before that alarm brings an entire team. Dufite kugenda twihuse mbere y'uko bamanuka hasi. Gatanu wa pistori, tugende, dukeneye kuva hano. Bacaho umukobwa n'umugore, ako ni umugore n'umugabo, sorry, ni umukobwa n'umusore. Ndetse uyu nguyu ngo wese y'abasirikare anakata ibintu bijyanye n'amashanyarazi. Niyo mpamvu uri kubona filimi yacu itangiye ibintu bimeze gutyo, amashanyarazi reba ukuntu ari kwaka. Bavayo za filime z'ubwenge. Sasa bakigera hakuno havayo birasa gutyo. Umutekano hano urinzwe nabi cyane. Za kuno bari muri ascenseur barazamuka. Come on. Umusore ndetse n'umukobwa, menya ari umugore n'umugabo, niba atari chéri na chou na chéri, ariko amasasa bamereye nabi hano, sinzi. Kuramo magazine, bari kuraswa n'ibintu bimeze nk'amarobo birinda umutekano hakuno. Aje gucikisha uno musore, ati ndagukunda. Bimeze bite? Ni chéri we, niba atari umugore we ni chéri we. Basomana kandi bari mu rugamba. Nanjye ndagukunda. Sasu sasu barasi bamereye nabi. Polisi ba barinzi ba hano caho gamanuka hasi, fata hano hariya hari icyukosa. Sasu mu kaboko. Hehe. Ikiganza ku kindi kivanayo ikibunda kimeze ukuntu, ikibunda kimeze gutya. Fata umusore, ibibunda birasa ibintu by'ibigozi. Wapisinzi yari amutabaye ariko biranze, biranze, baramukurura, barakurura. Ati genda, genda, ufite kugenda, genda, ntabwo nagusiga. Wapi. Ati ndagusezeranya nzakubona, ufite kugenda. Umukobwa yagiye atyo, umusore nawe barakurura, umukobwa aramanuka, baracitse. Umusore yaje gucikisha, byamukuruye gutyo, yarota.